Umva sha Will, kora akazi mwana, kubita muri yawe yango ya 24 mwasomaga mu gitabo. Umva rero mbabwire, coach nk'uko yabimbwiye, murabyumva, atangira kwigira na jujujua. I do. Umva mwana, mwe mureke muri yango ya 24 ninde uyitereramo? Ibyo bisoborwa na Jet gusa. You describe it. It's like I'm None si ibi bintu nyine, urumva uwo dufite hano ninde wundi wabikora? kind of like it. Umva, mufate baro nimwe mugira. Dore arbitre wamubonye, musore, nabonye uri kwitwara neza sha, komereza. Where you want, go? I'm locking you down. Umva rero, reka turebere hamwe angle ya 24, njye ndayikoreramo. Gira mwana muto, mwana wamushyize muri angle ya 24, turataka, turamanuka, uretse tonde, fata baro sha, tera, tera imbere sha, twende Willy, Willy passe, Willy passe, Willy yatanze passe, tanga passe hano, jirafu imanuriramo, twatsinze torona, arabatsinze sha, yuhu, turabahaye passe kuva kwa nde? Kwa goti Willy. Ewa, ni ikipe, ni ikipe itsinda kabisa. Noneho ibintu bibaye hano uyu musoro ni ibitangaza, ndabarahiye. Ihene iremeje, ihene hano iremeje kabisa. Ibitego bingahe byose by'amanota meza, ebana kabisa, turanezerewe. Mugire mwana. Yeah, okay. Reka turebe ibyo dufite hano. Ni sawa, ni intsinzi ku muhungu wacu Willy. Night, night, baby. Ijoro ryiza bakobwa sha, ngaho nimwongere muhitinge. Ikipe uwo munsi yakoze intsinzi batari biteze. Jet avuye mu kibuga, Jet arabireba ibibaye yewe muri esha, Jet ararakara, musore kujyamo rimwe gusa ahise abahesha amanota agera kuri 20. Bani twabikoze cye, ikipe hano yatsinzwe gusa stade iri aha nuko ihora icikamo kabiri mwana, narindiwe. It's like they say, Chuck.